Twatojwe rero tubwirwa ko turi bene Imana, kandi turi bene Imana. Mugabo uganje mu rwego rwo dukungamaza maze tugahorana ubugugu mu bigega, ariko yadutengamaza tukabona abashyitsi beza nkamwe. Aho nagira ngo rero tubanze twigire ijuru, tugaragaze ubusumbage namwe kugira ngo abane natwe muri gahunda zose ziza kubera aha ngaha. Twongeye kugushimira, Dawe Mana yacu, twongeye kugushimira ko wongereye amasaha ku bugingo bwacu, ntabwo ari uko turi ibitangaza, ahubwo ni ukubera ko ari impuhwe zawe zikomeje kutwiragirira. Turakwiretse kugira ngo ukomeze ubane natwe, uyobore gahunda zose ziza kubera hano, ari ibiganiro, ari amafunguro, ari ibinyobwa byose biza kuboneka muri uru rugo. Ibyo byose bize kwezwa kandi bihumanuzwe nawe, bitubere imbaraga zo kugukunda no kugukorera, maze nidukomeze kuramirwa n'ubuntu bwawe, turaza kongera dushima izina ryawe. Ibyo tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Murakoze. Ari abahumirije n'abatahumirije, reka kugira ngo kuba dusangiye sano. Nagezweho n'umutobe muri uru rugo, ngirwa umugisha, ngirwa muremure mu barese kugira ngo nze guhagarara ku ruhande rw'igihe. Ariko kandi nanjye sinisema ryari waryanditse urugamba rugeze mu mahina, ahubwo ni imfura y'abazana insoro bitatu bya matabaro, ndi isego rwimana rya mpame ya runihura, ndi inyamamare, ndi nyamuberwa n'ingende, ni impamba y'impyisi ikunda sana guharamba inzovu. Nitwa Jean Marie Vianney Nshimiyimana wa Shyaka wa Rutebuka wa Kutegetse wa nta bwoba, nta mushobora wa murenzi wa byuma. Ndamutse se mutama nashaka ntaramenya n'imfura nkamwe, abo umuhanga mu kuvuga, mukabahanga mu kunyima amashyi. Murakoze cyane, mubyeyi nkunda. Rero aho turarira ku nkike kugira ngo tutarara ku nkeke, ndagukenje muri iki gitaramo. Wantoje byinshi byiza kandi ndabishima. Warambwiye uti: "Mwana wanjye, nubona isibo ry'imfura rije ritugana mu rugo, uzarebe abo muhwanyije impambara, urebe urungano rwawe, maze ubanyuze mu gikari musangire, uzane inkongoro musangire amata." Ariko urambwira uti: "Nubona hajemo abasaza b'imvi z'uruye n'uruyenzi, abo bazaba atari urungano rwawe. Uzabwire abakumirizi bakuremo imyugariro mu marembo, maze ubereke ibyicaro byiza bibereye imfura." Atari ko ijambo ribakira mu rugo iwanjye tuzarimparire. Ndamutse rero nakiriye uyu musaza usumbije uruhanga, naba ngiye kwigira syori, kandi imfura nzima nisubira ku izina rya se. Ndagukeje rero kugira ngo wigire hejuru, utarame nk'umugabo mu rugo iwe, maze wakire urungano rwawe, gahorana Imana, gahorana imbyeyi n'abakara. Iyo umukuru avuze rimwe wumva kenshi. Reka nsabe bashiki banjye na barumuna banjye bigire hafi, hanyuma bakire imbaga yose iteraniye hano. Muze mutangire mubakire, muzane izo ntango muzitereke. Iwacu ni mu Kidakama, ni mu rutoki rw'ingaga, nta kibuze. Abari aha bose mubasanganize ibibakwiriye, ntihagire n'umwe mwicaza ku myugariro, ntihagire n'umwe musomya ku mvuzo. Abari aha bose mubasanganize ibibakwiriye. Mu byo ngana data rero, data yigeze kumbwira ati: "Mwana wanjye, umuhanga mu kurasa arekera yamaze kongera gutamika." Ubwo yanyigishaga ko umuntu agomba gukubita kandi abangutsa. Nagira ngo rero nze kugusaba nawe uze kuza kutuganirira. Umwanya n'uyu nguyu, kagira Imana. Ndabona yakariwe n'umuhanga cyane cyane cyane, kariya atayibabarira, ashobora kuba afitanye inzigo nayo. Oya. Mwumva niba bafite amahane. Wa wundi wavuze se shebuja ati: "Databuja, nkoje igoya." Ati "Reka duhurire hariya." Ati "Databuja, nkoze igoye." Nkoze igoya, nkoze igoya. N'abandi rero N'abandi bakora igoya. Buriya. Urakoze cyane, mubyeyi. Uwagira Imana yatumwa nawe. Ngira ngo rero, nk'uko data yari ari kubyibaza kandi n'abari ko babyibaza, ko bahagurukije Joseph hanyuma hagahaguruka isibo kandi rigari, nagira ngo rero tuze gukora ubufindo, atari nka bumwe bwa Yuda Isikariyoti wavuze ngo "Nsoma ku itama araba ari uwo mumufate", ahubwo ni ukugira ngo tuze kubona Joseph uwo ari we. Reka musabe atere intambwe ebyiri asumbije abandi, hanyuma yigira imbere, azamura ikiganza, maze umuryango muramutse. Twigeze tubona inseko ye, ahari n'umugira iryo mumuvugira, araza guseka nta mbereka nk'aho bari mu mbere. Kagira Imana. Urakoze. Kandi naza kuza ntabwo muza kubiyoberwa, muraza kumva akagomba kanihira, muraza kumva impundu zivuga urwunge kandi mwumve imirishyo n'imihamirizo. Ubwo rero mu kanya naza guseruka, araza kudusanga kandi dukenyumuye kandi dukeye umutima. Umukaraza araza kuzamura umurishyo mwiza kugira ngo ukomeze udususurutse mu gihe tugitegereje intambwe ze nk'umukobwa. Ugire umuhobere umukwe mu byana, bari aha bose bagusanganiza amashyi. Ati "Mbese uraho nkunda kandi nkumbuye." Hanyuma kandi uze kumwambika ya mpeta nziza y'urudashira n'ubundi na kera na kare. Ati "Reka nanjye ku munsi nk'uyu nguyu maze umwambike iyi mpeta y'urukundo rudashira." Ataka ni agasasangiza k'urukundo ngiye kumusesekazaho guhera uyu munsi kugeza ku mpera z'ibihe. Numva hari ababyeyi batangiye gukoma amashyi ya saa sita, ntiyongere ngo kagira imwe. Ati "Nguyu nguyu nakunze kandi nkamukunda bya nyabyo, kugira ngo ku munsi nk'uyu nguyu nzamubereke." Berereye uzimushyikirize. Reka nsabe Liliane, banza uzihumurize. Lili, zihumurize, ukagira inka. Ikiganza gihora n'ikindi, maze tumushimire. Burya abagore bakunda guhumurizwa nazo. Hanyuma kandi babashiki be kandi bamutwaje ya mpano nziza yamuteguriye. Ngo ku munsi nk'uyu nguyu rero wari impano nziza kandi yaguteguriye, reka nze gusaba baze kuyikuzanira, hanyuma uyimushyikirize. Abafite uze kuza gupfundura, urebe icyiza kirimo. Nta kindi kirimo uretse urukundo rwinshi cyane gusa rukunda. Maze rero ubwo agasozi kamanutse kagaterera izindi, mu ruhanga rw'imfura rwawe muhaye rw'izuba ntiruzarukoremo. Mu gihe cyose uzaba ugiye mu nka, uzajya wishingikiriza kuri iyi kintu. Reka umuryango uri aha ngaha wose bagushimire. Ngo hari n'impano kandi nayo baguteguriye kugira ngo bagushimire. Iryo ni ishimwe. Reka bashiki banjye, umukunzi we, mu gihe bazajya bavuye mu nka kandi afite inyota, ati "Nzajya mwakira gutya, mukunzi mwiza." Oya, mwongere, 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 ntacyo bitwaye. Umugabo aramuha, ukamuhaza, ukamuhata, wamuhagije ntabwo ajya mu muhana. Umugabo wahaza niwe umenya guhaha. Ongera umwongere, umugabo ntukamuhe rimwe. Abana babishyira mu kiganza cyabura n'ikindi bya Aburahamu, maze umutetesha batamuzi bamwifuze. Mwongere utumwana mu maboko, ashira umuntu rwose uzababara ntacyumva. Mwongere, ntacyo bitwaye, abagabo bakunda gutetesha. Ikiganza gihura n'ikindi, maze tumushimire.